gahunda za leta kugira ngo zihute kandi zikorwe neza. Ubuyobozi bw'inzego z'ibanze nabwo bufite uruhare mu gukurikiranira hafi ibikorwa by'amasosiyete y'ubucukuzi. Muri Rusizi, sosiyete Safia Miners Cyangugu ngo irashimwa imikorere. Urebye gahunda bafite ni ibintu bishobora kuzagirira igihugu akamaro ariko n'abaturage muri rusange. Kuko urabona uburyo babikoramo, barabikora mu buryo buri professional. Bafite imashini zihagije zibikora, bafite aho bakorera hasobanutse hahagije, ariko ndetse wareba n'imikoranire yabo n'ubuyobozi, haba ubuyobozi bw'inzego z'ibanze, utugari, imirenge ndetse n'akarere, ubona aho hariho collaboration. Bityo bakaba baranaduhaye ndetse na gahunda yabo y'uburyo bazajya bakora imirimo yabo ya buri munsi y'ubucukuzi, ndetse n'igihe cyose biyambaje ubuyobozi burabegera bakaganira. Ariko igishimishije nanone kurushaho no kubona aho batuye, aho bakorera hari ibikorwa biri social bagenda bakora, nk'ibijyanye no kwerekera abaturage uburyo bahinga kijyambere, nk'ibijyanye no kwintervena muri gahunda z'umurenge cyangwa z'akarere, ku buryo rwose ubona ari abantu bazadufasha muri gahunda ziri imbere tuba dufatikanye n'abaturage. Tukatubona rero nubwo biriya by'ubushakashatsi cyangwa by'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro nabyo bimeze neza ugereranyije gahunda bafite, ariko nanone n'ibyo bikorwa rusange bisanzwe by'abaturage nabyo ubona bifite impact très positif. Nk'ubu ngubu dufite ibikorwa byinshi bari kudufashamo, nko muri iyi minsi mu gihe cy'imvura imashini zabo ntabwo zari zirikora, ariko hari ibikorwa bijyanye n'imihanda turi gutunganya, barimo badufasha kandi rwose ubona baziduha n'umutima ukeye, harimo gahunda y'imikoranire myiza isobanutse. Niyo uhageze aho bari gukorera ubona hari abaturage n'abaturage baza bareba ibyo barimo, ukabona mbega hari uburyo bw'imibanire hagati ya sosiyete cyangwa ya company na environnement irimo. Rero hari uko abaturage bacu bazabonamo akazi, ariko nanone nibakomeza ku-extending ibikorwa byabo bivango bikajya no mu yindi mirenge isibye gihe cy'ubungubu barimo, bivango n'abandi bo muri iyo mirenge nabo ibikorwa bizabageraho kandi bashobore kuba bakora ku mafaranga abagirira akamaro ubuzima bwabo bwa buri munsi. Nk'abaturage nk'ibya 9 Base Care, kampani yacu irabafasha cyane mu kubaha mu mashini, kubafasha gutwara imicanga yo kubaka amashuri, n'ikindi gikorwa kirimo kubigisha ibyerekeranye n'ubuhinzi no kubaha akazi bagakora hano muri kampani. Nayo amazi meza ndumva twaramaze kubona urupapuro rutwemerera kubaha amazi meza, mu gihe kiri imbere ndumva amazi meza bazatangira kuyabona hano. N'imihanda twagiye duca igera aho batuye. Ku bibazo by'amakimbirane akunda kuvugwa hagati y'abashoramari n'abaturage, umunyamabanga wa leta ushinzwe ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro muri Minisiteri y'Umutungo Kamere Bwana Imena Evode aratanga ubutumwa ku mikoranire hagati y'abo bombi. Ubundi ntihakwiye kubaho kugongana hagati y'umushoramari mu by'amabuye y'agaciro cyangwa umuturage. Dufite amategeko asobanura neza yuko umutungo kamere w'amabuye y'agaciro n'uw'igihugu, ntabwo ari uwa nyir'ubutaka, ahubwo uwo mutungo kamere iyo wagaragaye leta cyangwa se umushoramari ahabwa icyangombwa kimwemerera gucukura ya mabuye. Gusa nanone itegeko rivuga yuko mbere yo gucukura ya mabuye uwahawe icyangombwa cyo kuyacukura avugana akagira ibyo yemerana mu masezerano na nyir'ubutaka, bivuga ngo amuha ingurane ihagije ituma amusimburira bimwe yakuraga muri bwa butaka, ahubwo tuba tuvuga kuri bwa butaka kuko aba yemerewe gukoresha hejuru. Niba yarahafite umurima w'ibigori, wowe ukaba ugiye noneho kwacukura, uragira ingurane umuha ituma wa musaruro w'ibigori atagiye kubona byibuze hari ikintu asigarana kimutunga we n'umuryango we. Ahubwo no kugira ngo tugabanye amakimbirane, tunasaba akenshi bamwe bafite ubushoramari mu byo gucukura amabuye y'agaciro kuba mu gutanga akazi bahera ahubwo kuri abandi bari basanzwe bahakorera. Ariko nanone byumvikane, ntabwo uzasanga ahantu hari igikorwa nk'ibikorwa remezo bifatika bihenze
ngo uze ubikureho kuko ugiye kuhacukura. Icyo gihe turabanza tukagereranya tukareba ese icyo tugiye kuhacukura cyaba gifite agaciro karenze cya kindi twari twarahubatse, cyangwa se inyungu twakuraga muri icyo kintu gihari cyubatse turamutse tugikuyeho nta gihombo twagira. Ibyo nabyo ni ibintu bigomba kwitabwaho. Niyo mpamvu hakorwa ibyitwa za EIA bitwereka ndetse n'ingaruka zizaba ku bidukikije, ibintu bitandukanye nibyo turebera hamwe. Ariko yaba abashoramari b'abanyamahanga yaba abashoramari b'abanyarwanda tubasaba yuko begera bagafatanya n'abaturage batuye aho bagiye gukorera iyo mirimo, kuko mbere na mbere iryo terambere rigomba guhera kure abo basanze aho ngaho. Ikindi tubasaba gufatanya ndetse n'inzego z'ubuyobozi bw'ibanze ziri aho ngaho kugira ngo barebe imishinga ihari y'iterambere nabo bagira uruhare mu gufasha aho. Ariko habayeho kumvikana, habayeho kuganira, nta makimbirane ashobora kuba yaba kuri ubwo bucukuzi bw'amabuye y'agaciro, turebye ku bijyanye na nyir'ubutaka ndetse n'ugiye kuhakorera ibikorwa by'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Ubwo turongera kugaruka kubasaba gufatanya, humvikana ndetse no kugendera ku mategeko yose dufite muri iki gihugu. Abashoramari rero barashishikarizwa gushora imari yabo mu bucukuzi bw'amabuye nka safira ndetse n'andi mabuye y'amabengeza n'ayaboneka mu Rwanda. Ubutumwa twagenera abatwumva ni uko u Rwanda nk'uko mubivuze ntabwo hagaragaramo gasegereti, wolfram, coltan na zahabu gusa. Dufite n'andi mabuye menshi atandukanye, ahubwo turashishikariza abantu gushoramo imari muri ayo mabuye. Hari safira, hari ruby, hari chiastolite, hari beryl, hari n'andi atandukanye. Ayo nayo dusanzwe tuzi ahari, ariko twizeye ko hari n'andi tuzagenda tuvumbura gahoro gahoro uko ubuhanga n'ubumenyi byiyongera. Ubwo rero icyo twashishikariza abanyarwanda n'abandi bose bashaka kuza muri uyu mwuga wo gushakashaka no gucukura amabuye y'agaciro ni ukwibanda kuri ibyo bimenyetso byiza bitwereka ko igihugu cyacu gikize ku mabuye y'amoko atandukanye.